umukino rero aperi tuwinjiremo mutangazaje abakunzi bayo rwose bamenye byinshi ubwo turavuga kwa bakinnyi b'abanyamahanga babonye iminota yo gukina ariko umutoza yari yahisemo amahitamo y'abakinnyi b'abanyarwanda cyangwa se yakinnye muri sezi ishize n'abanyamahanga bari bahari twagiye tuvuga ko aribo nibuze yakoranye nabo imyitozo kandi igihe kinini n'ibirakipe bari babanje kugira ngo nabo tubaganireho n'ubundi zari zahuye abake naba singida blackstars ntabwo bazwa ba singida ntabwo bazwa ariko harimo amazina uretse rupiya se niwe uzwi cyane n'umuzamu w'umuswa bita metasha munate mututse ni nka bakabwira ubwe kabaga ni nka bakabwira nyine nubwo ngo ni yanga gusa ubwo aperi reka tubanze tuyinyuremo ariyo duheraho umuzamu n'ubusanzwe ni paverizira akaza byiningiro jiberi bakunda kwita kajeje arahuzi pe urumva akaza niyo mugabo claude hakaza kirema na yunusi hakaza mu kibuga hagati umusore witwa ruwanga tadeo imbere ye hari ruboneka ndetse na ramazani hakaza abakinaga bashaka ibitego ni dushime imana olivier bakunda kwita muzungu hakaza mbawoma ndetse na jiberi mugisha bakunda kwita barafinda urumva ko ari babandi ni babandi abenshi n'ubundi yatangiranye n'imyitozo niba amaze no kugaragara urumva niba bari banamenyeranye cyo kumenya no kumenyerana basanga bakina muri champion nibo bamaze bagafite APR football club nk'uko first mu minsi yashize yabivuze yaravuze ati mutoza ntabwo yamaze kwereka rwose ko igitinyiro cyabo muri APR kidashobotse muri abo uwitwa picu uramubona no kuri benshi yari ariho fositi nende picu yari ari muri sitade shuti yari ari mu bafana urumva uba ntamwemera no kujya kuri benshi nabyo bikanga urumva hakaza uwitwa pamasumbu yari ari muri sitade urumva yego hakaza foruduwari yari ari muri sitade yakoze umudefense ariko nta wundi mu akisiyare yari afite yari ari kuri benshi ariyo suwani yanasimbuye abo ngabo hariya z'abakinnyi urumva karifikasiyo yamaze kuboneka byarangiye mbawoma nta wundi kuko yarababwiye ati uyu mwataka mukwiriye gushaka undi mamadusi yari ari kuri benshi kaza tuyisenge yari isenye yamushyize benshi yari ari hari urumva ariko numva no kwishyushya wigeze ubona yishyushya ariko ateganya nawe yari yazanye waramwemera na richmond rero na ubwo mubwo twababwiye urabyumva ko abo ba pamu na ba picu rwose yarabibabwiye ati ntakigenda iyi kipe rero ya APR football club yakinaga na singida vore vose cishamo amazina y'abakinnyi ba singida 11 nta kuyitindaho singida yari ifite metasha munata rwose banamugaye cyane batura ikigwari witwa mwanuke yari ahari muri defense yabo bafite uwitwa mbegu bafite nekadio kapiteni wabo kennedy yari arimo bafite gego akinaga hagati mu kibuga na shon na jim bafite kiyombo na edmund kimwe na rupia elvis abo bose bari bahari kabisa abakinnyi ikipe itari ifite urumva wa munyanigeriya ntabwo yari ahari ntawe wari uhari nta nubwo kuri lisite yabari urumva muri lisite izakina kino cyane arahari yaraje rwose umuvandimwe samir yawe twaza tubiganira yitwa nde bamwita tanimo benjamin ngo yaje hari uwitwa cukumonisi nawe baguze hari uwitwa duke abuwane ko ni abakinnyi basanzwe babo nyine nabo batari bahari abandi rero ubwo reka twigire kuri aperi rero mwene kanyarwanda aravuga ati shaza na bo bacancuro bazane ntabwo bazadutwara umwanya turahari urebye abanyarwanda bamaze bamenyeranye niyo kipe bayimazemo igihe ubona ko banatangiye kwerekana bya bindi rwavuga ati umunyamahanga ushobora kumuzana urumva wa wundi wiyemeraga rero ntibyasabwa gushyiramo ingufu nkeya nawe akazishyiramo urumva ikipe ya aperi bantu jenoside twavuze tumurengarare ku ikipe igiye kuzajya nzu utanga kina mace abantu bose barakarama ariko uyu mwana nyine nawe wabaye omedi mace yitwaye neza pe ariko agira na muzungu wamukorera nawe ariko ntiwahita umukonfirima ntabwo ni mace imwe nawe aperi ni umwana wishe akanyoni bangana singida ni ikipe ntoya rwose reka dukomeze nyine ibyo tubanze duhera aho mutangaza ntabwo wari waragera ku mace bakeneye itangaza ngo twicare ngo jiriberi ngo yakoze ibidasanzwe muri singida ntabwo arahura n'abakinnyi b'ibihangange reka dukomeze gutyo ni nk'uko yahuye na marine cyane rwose yahuye n'amagaju reka dukomeze duhere kuri icyo dukire
se tukirege nabwiye ngo mutangaza ikipe APR yahuye nayo sisanzwe irasanzwe ariko nanone numifate singamagasha ikipe ikoze imyitozo itatu ikipe twabonye aho yari yabaye cumi yitsinda nanone bari kuvuga yitsindwa na APR iyi APR itsindwa nanone bakuzana ibindi bintu reka kubigira oya urahakana ko ari umwana wishe akanyoni bangana ariko se yishe akanyoni bangana kudashimira na muzungu ubwo yakinaga iyo akinyana papa turabigeraho icyo twagira ngo tugihe umucyo urumva none se tufata amanota ku rode yabonye n'uyu mwana turebe ninde wabonye amanota menshi oya ibyo amanota biraza nyuma ariko tugende turebe ngo ntafata na defense yakinanaga nayo yamaze gukina nayo kangahe ibyo ushobora kubiburetse gato nkubwira impamvu tuvuga ibi ushobora kubivuga nk'uko ubivuga n'abanyamakuru bari iruhande rwa chairman n'abandi bose ukavuga ngo uyu mukinnyi ni igitangaza nyamara ejo uzahura na banza mutangaza uzahura na raja uzahura na erimereke bajye banyura aho binyura uyu mukipe y'igihugu bahamagaye bangahe bamujyanye bate inde uyu nguyu kajeje neza yarakinnye yarakinnye uza atakinnye ariko agiye mushyiramo yagiye muri squad wamushyiramo komeze haracyari ka twikomereze haracyari wajya gushimana niwe kwavuga jakundi undi nyine wari mushyacyari muzungu nibo babiregare abandi bamenyere muri APR se yari muzungu sibyo muzungu yagerageje gukuvura nk'umuwinga uvuga ati iyo mugenzi wanjye agiye ndagaruka gute yabikoze muzungu aragaragaza ko mu ikipe y'abanyamahanga rwose azagenda ajya abona iminota yo gukina undi wari uri ku rwego rubi ruri hasi usanga ushima wakinnye neza unahere kuri ramazani baramenyerewe n'abakinnyi basanzwe urumva turabamenye turabazi undi urumva undi ni umuntu witwa ntuza barafinda ni umukinnyi zimacu no kuhereye kuri ya Rayon Sports ya yindi bakinnyi ntabwo barafinda aribona muri APR niba ari uko amaze kumva ko umwanya ari uwe bapamu atamutera puresha urumva ubona ko urwego rwe buri munsi rwamanuka ari maci ya polisi nubwo yatsinze icyo gitego ibi ni imipira yose arayicaga ejo ari ukudefanda ari umupira afite byose byari byamunaniye abandi ni abakinnyi b'umusanzu basanga muri APR tutavuga ngo ruhanga ni umukaseri utarabonye umwanya munini nk'uko twese twabirwaniraga hano sibyo ariko umukino yagaragaye yakinnye neza urumva umukinnyi watabaraga ekipe ye abandi uwagiyemo ni Dawuda ntabwo bamushyize kuri purase yiwe ijana ku ijana ariko taci y'umupira urayibona bamushyize imbere ya Ruhanga none se bwo ntibambwe ko ari umukaseri ni umukaseri nyine avuze ariko ko ari umunani ashobora kuhakina sisiteme y'abakaseri babiri kandi niyo yakinaga kuba pere yari kudefanda ariko ugeze ubona azata imipira nawe azata imipira wowe sinamujije nta mipira yataye yataye urumva ariko nta na jesite nyine yakoze hariho abantu bati oya ushobora kudata umupira ariko nta nicyo yerekanye ko ari umukinnyi z'umupira mu gukina purayi y'abandi bakinnyi yazi kwikina muri gemu ya purayi nta ruhare twabonye kubera ko ikipe yakinagaye umutoza wabonye ko afite nawe turamugara ukarega afite metode defansive cyane urabibona ko igitego kimwe ntakibona za defansive kuko mace tubiri tubona kubona uriya mace tubiri tubona kubona twagiye ku banyamahanga Lampard yagiye iminota ingahe itatu y'inyongera yica imipira Lampard akina kuri cumi na rimwe ariko se njya kuguha urugero uwitwa Jojea umutoza amuha iminota kuri Bene buretse gato sibyo ntabwo yari yatuzanyije n'abandi bakinnyi bo mu Rwanda ntabwo yagiyemo imipira nk'ibiri tugatatu uyu Jojea azi umupira akira ku mwanya we akira ku mwanya we niba mushyiraho ikipe yatakoga umusaza arimo aravuza abantu abadefansive none se reka nkubaze umukinnyi w'umuwinga ntakina anazamo hagati ntibakina gutya ariko nyine ntibakina imbere ziri ikipe yari kuri puresha imeze imyanya y'imbere nta kimwe wowe bagushyiramo iminota ibiri ukamenya nawe uhagarara imipira yose arayica uya iminota ukamenya nawe uhagarara ntabwo umenya aho uhagarara n'ishoka imipira nk'iyi yakina iminota na cumi n'itanu ku munota wa kangahe yagiyeho umunota mirongo irindwi n'umwe n'umunani na karindwi jyaho nta kibazo bamanitse itanu ine umva icyo mvuga bamanitse ine abanyamahanga ba kera yego waravuga ntabwo wanshyize mita ndakwereka icyo ushoboye mutangaza ntabwo umutoza yamuzanye n'abantu bose bagahita bakangara na mutangaza ntafate yamushyire none se mutangaza reka nakubaje Jojea byamusabye imipira ingahe kugira ngo yereke abantu ko yakinnye iminota ingahe yabaje umufata umupira wa mbere undi mbaro ya mbere yayize kandi we uretse leonida uwo Jojea yagiyemo twatsinzwe twatsinze ryari
kuri match ya Bene nyine yagiye ku munota wa kangahe yasimbuye se nyine ku munota wa kangahe oya tu abakinyi bose sinakina nituvuga ngo abakinyi bose ku mwanya we umukinyi akina imipira ibiri utarabona oya kare asanga bakata bazifata kandi akina simple pass niyo mpamvu bari bamenyera yari yakora nabandi imyitozo numwe iki uriya yari yakora nabandi imyitozo numwe nanakaje yavuye aha ari geste mutanazaje umukinyi kwereka ukavuga uti umukinyi azu hano bakuzanye kuri mikoro bagita kuvuga ngo za muri zo mix sibyo bantu bose mbona wete 1995 ariko mutanaza urabona ko aba banyamahanga bose nta numwe watweretse nakantu nagatu dawuda nakwemo nagarumanya nakwereka ngo impamvu niyo nashatse ko tuzo kunabiganira nibyo proje abantu umukinyi ngo ari gukina umwanya utari umukinyi w'umuhanga mutangazaje uramubona ubwo sukoze kuri muri system yezwe za base yewe ni nabyo tunashaka ko tuzana kujya mu iteba abakaseri babiri nibakire cyane ngo bakante ni arari kumwe na cuwa ni kumugoro umwe na labyo bose kubikubwira tawe watubwiye kwa umuntu kina zo ose rone dasi wowe na mpira mpira dawuda na foste dawuda ni yakabaye ari umuntu nibuze uza kunganira wotadeyo muri uko kujya defensive bari arimo yabikinaga sibyo muri defensive bari arimo yabikinaga none aho atari umwanya wose ni urumva uwo naga ariwe dawuda tuvuga tuwe turavuga oya rone dasi ari kuri dawuda nawe muvugeho dawuda ese mpira ari geste yakoze vuga uti umuntu ari mpira umutoza amubwiye kugira muri zone ashaka kuba defendiramo yatse umupira yayambuye zingayambuye kuko ni waje gafasha ruboneka ni wakoraga pressing ya pere ni wamburanye imipira amaze kuruha sibyo na mama ni yakuri aragikora azana mukaseri avanamo rafinda sibyo afata ramazani amujyana kwande wabona ko ramazani amaze kuruha dawuda kubera ko na pere yatakwaga cyangwa se yatakagwa nago ariko dawuda reka vuga ngo 50 ariko ramuta bamubonye babonye nta ramuta iminota yakinye urumva n'umwanya akina yishimi mipira ingahe hari umupira akinanye na Claude mwiza cyane Claude amwe atakinye wase ugarura Claude ya urengeje reka yese wujugunya hanze bazabareje match we yirebeye umva Claude yateje ngire nk'ebyiri amusunikira baro kugira ngo bakinane ahita kijugunya hanze abantu bose bakazindura si gute umukinyi bibaho pressure y'ikipe iri mu kugira ngo arakubwiye ngo cy'umutozi kujya mu kibuga stade ntiyari yuzu iyo pressure ni iyi ikipe yatsinze iyo pressure uvuga ni iyi n'abafana bari barimo hari umupira hayo Claude wandi bamuhaye ho jone sibyo Claude wandi yabuzaga kugira igipira cyari nakigenda yari yamuye ya nuko Claude yatize kugenda n'ese Claude yagiye ryari Heko ubure na gacengo ubure na gese n'abantu bavuga bati uyu mukinyi kwera uyu buryo kwera uyu turabudushyize wowe ahubwo ngiye n'ibyo nawe uzu mupira kwera uzari ngo mukinyi mu 5 urashaka guhita avukomve uzari ngo mukongo ma ako kambere ni kwera ako sari ko zintu byo ako ko nyine bindi bigari taktika tajyaho ni mpira n'ibya bindi bya kera undacenga ikimbwa cyose nabe ibyo bikibaho ugenda ku mabwiriza y'umutoza none se nani kandi mugoro n'abaje ngo je n'umuse mu nanuzana na oyu rasuwane buri ntazana cyane oya wabonye ko yabashije cyane ariko ndemera ko atazakina n'imipira yose mu kirere wayibonaga muri mose kweri iki yagiyemo ayoborwa nahagarara we na Yunuso asanze Yunuso so umukinyi w'umuhanga uyoberwa ahagarara ariko kweri iki urabaye kiranye urabaye kiranye kuba Yunuso se namakosa bakora ko bamenye aho bahagarara wowe ni burayi ujya hano byariza ngo uyu mutoza yakoze ikosa n'abafaransa turabijya abafaransa ni wabonye uburyo kaisha yo bakase Yunuso na Clement abakase yabahekeneje byamugendeke bite nasuwane se oya banza ujye ku bafaransa ntarekeje abakaseri ntago ikipe yisimishura minota kweri iki ni umutoza na Somundi urumva ndabona bamujama yazanyemo abakinnyi babiri babanya umwe bagwa kukiranga muri Samatex urumva uriya rwambaye icumi atari Madusi se we ntacyo muvuga urumva Madusi se yigeze ajyamo ntabwo yigeze ajyamo hajyamo Suwane muri akisi Suwane na Dawuda na Ramti ni Ramti no kuvuga ngo Suwane bamugerekeranyije na Nanuza Suwane yagiye asangayo muri defense defense asangayo Clement na Yunus na Yunus urumva nanjye aho hantu Dawuda umwigisha ni wese zakabaza oya ariko ikipe yatakwa nyine ariko ni mwe bashaka kudefanda nonese bitangiye ku munota wa kangazana na ariko uziko singide yabonye ko runera umunani apfuye na kora nimwe nyine yateye urumva nyine nyine kubwiraga wowe nkaho yakazanye premier kugiye kuvanga giye gutwara imipira imbere yahise igice cya kabiri ape ntiyigeze igere ni imbere zawe tuziko avuye kuvanamo urumva katubara urugero twavuga ati wenda nauza yamukoreye cyane witwa nuzuyu Bosco ruboneka sibyo agiye kumujyana ku ruhande sibyo
avane mu ramazani urumva urubone ku mwanya ntazawubura kabisa wewe n'amambo ushatse kugira ngo tugiye kujya byo tujye gwa none uyu mutoza aba bakinya zabakinisha ati sibyo ngo la mutinya akina ku ruhande wabonye wowe azakinisha bishobora la mutinya ngo ashobora ku ruhande ariko nubundi yarari nko hagati no kuri nawe ya reka twantu bigare yagiye kufata kwa ramazani abane na ramazani agiye apeli apeli ari ishu ruhande rumwe wabonaga ko imipira isabira hagati urumva ya isabira hagati urutura ura mupira kandi yamuhaye nti yamuhaye hagati yagiye yamubwiraga kuvura urumva nuko ramazani ko yabonye ajyanye ramazani sibyo ramazani se kwihagararaho yaragiye kwicisha korode kubera iki ramazani amaze guhinduka nk'umumenemeriye uzi gusabira imipira hagati kugira ngo ajye kudefanda ya kuri wari wabonaga ko ariyo bagiye gusabira imipira barabonye ko korode yabonye umuho ari mu kubataka bajya kubona umuhondo isaha n'isaha kuko babonaga iya ruguru yari imeze neza na baka waje akajyayo yagiye arayikuvura sibyo na ruwanga wabonaga ariyo akuvura cyane ariko iyo kwanuza kwa korode wabonaga ruboneka ataje kwifasha yahitaga iba uramonda sinoga jyewe rwose mu mirebere yanjye uko narebye umupira aba banyamahanga nta n'umwe wagize icyo anyereka niba azakina na Elimeleke ya muri Sudani ya gatanu ariko yiri azaba abanzemo tuzababona nyina naba abanzemo tubabone urumva urumva kuko imace niyo mu itsinda wabonye kuko na Vila twabonye ejo yego cyerekane hagira ibintu by'umupira bihinduka oya ise kafa urumva oya ama hari amakipe yandi ameze neza atarayo uyu munsi nayo turayareba oya turayareba za Gor Mahia uravuga ngo hari Gor Mahia umunsi se gukina yandi muri Zambia nizo kipe rigaze ikomeye izo na Erira nibuze nizo zikanyaka zikanyakanye utaza kuba ariko ari n'undi yo muri Sudan nayo urwa tsinze JKU nayuzi what this eh what izasohokera muri CAF Confederation Sudan ya ruguru nihari zo zibazira aho ngaho urumva Elimeleke ni ya Sudani y'epfo urumva ikibazo noneho tugiye kuganira kuri metode ya apeli reka tubare ko defanse n'ubundi hazahindukamo wenda umudefanse rumwe cyangwa bangahe ntibariye ubu reka nkubaze ni Kerema na Yunus ubu urabona uyu Suwane azaba umwanya wenda niba nagira Suwane akamuha umwanya ahubwo tubare ko ari umwe ushobora kuvamo ahubwo apeli ni isoko urumva ariko nta nubwo arasinya uriya nyine tuba tuvuye ko ari abo ngabo sibyo bariya barimo nta bandi bashobora kuremera ko ntacyo abarusha uyu nguyu ntabwo turamubona yamuhaye ijana ku ijana mace ariko rero ntasinaguriye ariko wowe umuntu ntabwo baramuhimura nuko Benjamin yarinze agenda amubura ngo nimuriya mubone ijana ku ijana nibo ntibashevuze ko agaruka bakamubura agaruka se ko ari ubuyobozi wowe umutoza wenda undi yari kumwemera ubizi ute aha uravuga uti nibabona umwanya ijana ku ijana ariko bakeneyemo uremera ko Kerema na Yunus ntawe ubarusha mu bumva bakeneyemo undi mudefanseri ariko n'abadefanseri batatu n'ubusanzwe ntabwo baba ari ntabwo bakunze bagomba kuba ari bane bakeneye umudefanseri ushobora no kuba yakinisha imoso mu gihe kurode ananiwe reka kurode wabonye ko azagira wabona amakarita yandi igeze kubona uri bwa kuri gatatu mace bigeze kumuha muri karita y'umutuku hari n'irindi kosa yakoze ry'ubu cyoca akubita umuntu ku ruhande amwaka baro yiruka niwe wenyine uhari kurode azakira aho nawe yiraremere nka biba byande byabarafinda murafinda asigaye abona pamba akabona nta kintu cy'idapuresha nta kompetition ubwo wihava aperi ngo ukwiye kugura nimero karindwi uretse wigenda umva rero ni dasi mufatikanye ntacyo waba uri kumariye aperi uko ukuntu uri kubivuga hari nige na Kerema na Yunus n'uyu nguyu Suwane bakeneye undi mudefanseri abadefanseri b'abanyarwanda bagiye babasezera bitewe n'uko batari bashoboye bakabaye baza muri iyo myanya no mu yandi makipe ntawe wabareba ukareba usanga bari munyamahanga w'umudefanseri bakwiriye kumugura Suwane nawe akahaguma ntabwo ariko ushobora gukina urumva wa mukinnyi ushobora kuba afite nk'imoso wa ya defanse y'imoso mu gihe bashobora no gukina oya baguze uwo kuri gatatu nawe tubigeho uretse gato na gatatu wakeneye umukinnyi w'ucarenjinga kurota bazamura umwana oya oya ngenda bikubwira kirisiye bamujije oya nyine uwo kirisiye ugiye mureke yaragiye urugamba aperi giye musurwa bato nyine kirisiye yaragiye urumva n'uyu wo kuri kabiri si ndamwemera ijana ku ijana nyine ntabwo ariko se gatatu mutanga azakenewe undi mukinnyi nyine nuko ubivuga ariragera yiyemere ko wote usanga akina wenyine muri iryo genda banza wemere ubwo amakosa ubanza uyemere nyine niwo munagwiraga bagabanya abanyamahanga umukinnyi agenda ate oya n'uburyo reka nkubwire nyine kugira ngo bagabanye abanyamahanga sibyo mu rwego rwo kugira ngo n'abo banyamahanga bagane na pici wa mujyana gatatu ikipe y'igihugu yakinamo kuri gatatu nka yanjye eee nzabikinayo
Kuri kabiri kwabaretse bari abanyarwanda bazaharwanda. Bazaje badogagira hari. Urumva abanyamahanga bajya kuba benshi. Acyo babiri. Urumva ubona abakinyi babiri. Muri mediane tumaze kubona ko baruzuye ahubwo bifite uwoma gusohoramo. Baruzuye ahubwo nabo. Icunye nene ushaka kugenda. Agomba gusohokamo. Na Frodo wa. Frodo wa arahari ariko nuko aramba yari ibiganiro gushaka ko yagiye kurangira hagati ya nuza akagaruka. Na Frodo wa arashaka kuvamo. Akajya muri cyo. Bonera akagaruka. Kasemiro oya rekarekarekwa nibishoboka Kasemiro ngagiye kujya muri Saudi Arabia mu cico cya kabiri oya byari confirmed nabibwiwe n'umutaramo umwegereye cyane uri hafi yiwe urumva ugufordo warazaguma n'umunyarwanda sibyo ariko picu niba ari umunyamahanga mwamushaje rwose mwamubwira ati thank you Thank you rwose igendere bakayabarana ayuriye na ndabuga muzakomeza bahekeranye gutyo bizatuma atagura uwe fanseri bakamuhananda ho bayamugerekereho urumva urazagenda ibujumbura yibakire mu mazu sibyo cyangwa nayo guri Kigali dore ko Kigali kenshi ho bibera abana barundi baje gukina mu Rwanda ubwo tukajya none ku mikini kuri kubandi numu wingu umwe wa 11 ushyiraho pressure ngo tagere na David na Frodo barakwemeje ah pera ahubwo urayishe urumva urayishe we ikeneye undi muntu nawe yampaye nka nawe niba uvuze uti Boneri ntagarutse ukabubona kandi nkubwira kandi na Tadeo abantu bari bakimushidikanya urega nawe Tadeo sije Tadeo no kubura kujya ndetse mutangaza ndetse muretse mushaka iki muretse wikwiruka ndetse abakina abanyamahanga usama wewe gusa wikwiruka usama abanyamahanga gusa wikwiruka wikwiruka nkaze Tadeo wamwemeye Frodo Waridi ntago yemewe neza. Oya, impamvu nkubwira ngo Frodo Waridi atemewe, ruboneka ashobora gukina imyanya myinshi. Tadeo ruboneka na Dawidi. Oya, waguze se buri mwanya ugashyiraho umuntu wa nyabo. Oya, ikabije mu mikino muzamanga mu cyano zagiye. Mbona kubarira. Mbona kubarira. Championa y'u Rwanda na ba Frodo Waridi bayitwara. Ndana kubwiye ngo turavuga hari ya hanze y'u Rwanda. Oya, mbona kubarira. Erega wowe, ni ukuri umeza kurundanya abakinyi benshi, sibyo? Ndabizwa abanyamahanga. Sibo bagukonsoma ariko nta n'umusaruro rimwe rimwe utagenda neza impamvu baba benshi ni yihe nuko hari abaguzwe baba badashoboka nyine nibyo nanjye nshaka kumubwira uyu nguyu kosora hakiri kare kosoranya uracyahari nta mwanya uhari nyine nakora iyo myanya yose hagati babaki bafite urumva bavanyemo picu uremera ko umutoza namwemera ayo byacyo kutamwemera umutoza bose nagazemera abakinyi bose uzazana ubwo ni Dawidi sibyo Manchester umuhamagaye uwo Manchester umubaze Chaman City Kevin Phillips yamuguze akamurira umwanya ariwe mwiguriye ndavuga nyine abakinyi bibaho sibyo ibyo byabaho ariko noneho fata ari umunyarwanda sibyo uvuge ngo ni Frodo Waridi sibyo agiye gukora cyane nawe ni urwego rwe rwanze rw'umwaka utaha nawe yijyana n'abantu na mbere yuko ajyamo abantu twarabibonaga ko Frodo Waridi yewe aho yanzane Frodo Waridi ngo bakugarura ahubwo ikibazo nuko mu Frodo Waridi mukamutambye ko na David mutamwemera neza urumva David wenda ni match ya mbere kandi bimibare yavu nawe igikombe nawe nta kindi nari kumutangaza uyu nakubwira ngo wa mutipe wabonye wateraga imipira myinshi imiterekano urumva arakinanaga muri mediana ari umwicazo David yaramwicazaga wano we mwambaye nimero 10 yende uyu wikipe muri Samaritex yarakomeye se ariko nabonye mu yati huta singida na yase erigarira sokore yahindutse so za singida ziri ku buzi ntibaguze we mukinyi waje mu ikipe y'umwaka wawo wabonye za singida za Emmanuel inde yarira yahindutse aya he na kigenda singida subira ngo simbi taguze cyangwa yanga aha
hanyuma mutanga saki tujye imbere ho gato rero nidasavuga ati igira inama igira inama tujye imbere gato kare hakiri kare ubwo mediane turayihore urumva Emmanuel Keke yakinnye yakinnye neza ko twamubonye ariko uyu buyu bombi bacyangwa n'umwe muri bisaba none we yani yashaga atangaza amubonye muri twe n'ibyo nacha zacha kumukompara niba mubone namuhize sibyo nashatse kubikompara kwereka ko uyu umwe barakinana kwereka ko Dawudi ntakigenda hino kwerekana Dawudi yamwicazaga Dawudi yamwicazaga yagaragaye nyine Dawidi ahubwo nibazaga n'umutanzania niwe mukinnyi wagaragaye mu ekipa Emmanuel Emmanuel Keke niwe wagaragaye asimbuye kuwe yakinnye mu ekipe ribi yavuye bati niwe mwicaza uyu niwe yaje mu ekipe y'umwaka ureba na urimo na warimo ndaka ntawo urumva nta uyu yantu uza arimo Dawunuza Dawunuza abantu bamwe baje namwibaje nyine yakinnye neza cyane nyine neza nyine niwe wabonye waje zonga peri Dawuda rero Dawuda niwe munakubwiye ngo Dawuda ntabwo twamubonye muri ya minota sibyo n'umwanya muhaye wiwe ngo uhagarare mu tubege ngo kuko uyu byagaragaye kwerekana ko afite itandukano ry'abakinnyi bose bari muri ya chipe urumva iyo bahagaze mu kibuga se ubage wahagarukiye noneho urumva nibuze ninde ubona koko nawe wavuga uti afite tayi ndaje muri wabonye tayi ndatandukanye tayi ni wabonye wetandukanye nuko ari mugufi cyane uyuwe ariko tayi kwihuta n'umupira yakoragaho natake yakoragaho no mukinnyi no mukinnyi byo rero noneho nayo nani nakubwiraga niba uyu nguyu magiswari ari cyo bivuga bavuga ngo aperi niba uyu mepigwa muri ze transfer yarakomiswa oya niba uyu yaribwe byo rero niba uyu nguyu babonye Dawuda lekana turashira akadomo kanyuma sibyo ariko nawe washidikanyije cyo bamuna shidikanyije umutoza uburyo yamwategiyemo ariko umwanya Dawidas yakubaje ngo aba recuperateri babiri ni bakina barakina kandi ariko bari bitozanya n'umupira no kumenya urumva kandi noneho igice shaka igitego aperi yaramaze bose yaraziranye n'abasingita ariko ikipe shaka gutsinda shaka igitego yagomba gukina ibintu byari byose bicaba imisaruro yose aperi yajeje kwiyahura ko yaje muri tactique singida itoje imisi oya yajeje muri tactique oya yari ko yajeje muri tactique singida yari yaje amaze gushaka tactique zayo shaka igitego yose aperi yari kugiye kubabonamo igitego iyo ruboneka ataza kurangara shot akarikurikira uramunyeza muri yaramwa yindi kado uziko ushobora gusanga organization ya singida black stars iri munsi ya aperi muri uku kwitegura sekafu ose byihone tujye ku 8 ni 10 aha ibyo wenda haje umunyamari umunyamari kandi tureba abakuyongeramo niye sinumvaga ni mpamva jajamo kuko uruhande rumwe nubwo bamushimye sibyo inde uwe ubwo bamushimye uyu munyamari Lamine Ba Lamine Ba iyo nge nzanga wenda mu kona ise byo gitondo numva bamuguze mu nama ne kubagira ukamurekaze Foste oye ahubwo ramti nibo bagakuye kuhita babirukana inka yanjye uraseka ariko mutaza ramti ntakirimo ntakirimo muri Afurika zo sizimu ikipe y'igihugu yagana sigera yashize se yo none se cya betinze kikarya amafaranga muri karabu nicyayakubita umutoza wabonye ikinyamakuru cyakigiye gukubita abakinnyi b'ikipe y'igihugu n'abatoza muri Cote d'Ivoire imodoka uyu mwige mu kiro olympique aracyari mutoye twabivuze uyu wagiye ntacyo mushidikanya sindanamubona abandi twababonye nyine dukomeze tubane umukinnyi afunze akarekurira pasi uhita uvuga uti uyu ni umukinnyi kweri nimutuma muratuma tutaza kurangiza oya turasoza iminota ni ihari iminota irahari wabwike mpanga ibintu twebwe ibyo mara shaka tugaragara hagati mu kibuga yoni tuzabavuga ati ese ntibakagusa undi mukinnyi oya nta wundi mukinnyi hagati rwose niyo bazana n'umunyarwanda wese soko ripaje nari kirimo nta niba nabo niba barikire bari ketse nibagura muhire Kevin nyine nahari ku isoko se iyo ari yayemo hari umukinnyi uci ukumirwa hano arusha bari abarambye abamusha kandi tacha ramazana zisanzura ruboneka zisanzura iracyari kanyarwanda tugenda tugenda sibyo ndiba apel lamti uzamukinisha ntagari nimero witi wagukinira umupira ugezweho nta mupira yakwaka urabyemera lamti
yawuseriva ambaraga afite nyine nabutanga samyo babonye atayirenze oya reka tubare ko ari munuza ndumva ari munuza ataramenyera ariko none oya don't ask jewe umva zibyo ngibyo uraburi mukunesha umuntu nsubiza inyuma ibyo nje wuki ndabwira ariko reka kubaze nzi kiganiro ambaze nje ndi mutoza arafite umutoza umuntu yaje umuntu yaje ngo jewe n'ubu nashatse ko ntago abantu baranyohereza interview ye Ramche oya mutoze cyo yabivuzeho nabonye ruwanga aho bwa ariwe bavuze cyane umva ya ruwanga yavuze mu giswahili kiwaba ariko umuvuze mu cyongereza ntabyo nayitayeho yavuze mu cyongereza urumva niraga match yavuze ko ni intego bo bashaka igikombe rwose urumva uyu Ramche nk'abantu umwe ruboneka iki kibuga kitwa Per Football Club wakorute wikuri umutoza nabonye sibyo na stileze ruboneka niwe mukinyi afite ushobora kumukora pressing sibyo wenda gutanga umupira byamugora urabizi wabonye urumva iyo mpamvu Ramazan ashaka kuza ukabona ariya adapt ariko Ramazan ugasanga na mupira nawe yambuye sibyo ariko muri zone zose ari ugufasha mbawoma uri imbere nyuma nta wundi mwataka muzanye sibyo ni ruboneka sibyo nyemerera nyemerera dutumike hanyuma duhite tuza mu kanya kabisa ntabwo turayisoza ubwo uratubwira aho bagomba guseseka bariya abanyamahanga aho barisanga muri Marina ahubwo ndahira mutangaza gikoba tari bube nka basande suri.